Mose yakubitaga inkoni ku rutare hakaza amazi. Bibiliya ahubwo. None se ko musetse, byo si byo? Ntacyo babeshyamo. Bahereye ku muntu ngo bita Nyagacucu afite ihembe hano mu mutwe. Inde? Icyo ngicyo ntabwo nacyemera. Icyo ntabwo Ni ahantu wigeze numva ihembe ku mutwe? Yari afite iki? Nyagacucu afite ihembe hano ku mutwe kandi. Reka reka, ntabwo byaba. Ihembe ku mutwe se umuntu agira ihembe? Yari dayimoni. Ari inkota. Ibyo ni Kugira gutya gusa. Bwabaga ari ubuhangagere gafite. Yabaga Sibyo ari rata. imitsindo. Sibyo rata. Imitsindo. Imitsindo. Ibyo ngibyo by'imitsindo. Barabeshya. Oya, ntacyo. Kera hari ingoma bitaga karinga, iyo ngoma. Ntacyo babeshyamo. Bahereye ku muntu ngo bita Nyagacucu afite ihembe hano mu mutwe. Inde? Icyo ngicyo ntabwo nacyemera. Icyo ntabwo Ni ahantu wigeze numva ihembe ku mutwe? Yari afite iki? Nyagacucu afite ihembe hano ku mutwe kandi. Reka reka, ntabwo byaba. Ihembe ku mutwe se umuntu agira ihembe? Yari dayimoni. Cyakora icyo nzi cyo ni Yari Ruganzu we afite- yo, yagiraga ngo agataci. Erega mwibuke ko kera habagaho nyabingi, kera habagaho nyabingi, ntiyari kubura amahembe. Ariko se nese ubu ngubu ntazibaho ko batabikora? Ahubwo hari ntabwo ari ibitangaza byinshi. wari wabona umuntu Erega turi mu iterambere, turi mu iterambere, nta muntu ukiraguza ngo anaterekere. Reka yewe, uzi No kubandwa ntabwo bakibandwa. Kereka batagutumye ihembe ngo ribanze rigucumite mu mbavu. Uranyumvira ngo ntabwo baraterekera se ko batekera si nta muntu ujya ugira bakagira gutya bakamucumita ihembe mu mbavu ngo, "Ah!" Ukabona umuntu aranira ngo Ntabwo ibyo "Ah!" bintu Bamutumye ihembe bikibaho. kubera iki se bavuga ngo ngiye kuryihanduza, ko baryihanduza bigakunda? Bararyihanduza se? Ni urushinge? Ni urushinge cyangwa ni igitovu? Ibyo byo barabeshya. Ibyo ngibyo ni ibinyoma baba bafite, barabeshya. Baratubeshya. Amakuru numvise rero atariho ivumbi. Gusa yize 5%. Si ubwo icyo gitekerezo azanye ni ikihe we? Nyine ni ibi. Ni 5%. Ni ibi man. Mujye mwemera ko Ruganzu yakoze amateka. Umva nyine urumva. Ntabwo ari Ruganzu wenyine rega, na Mose yakubitaga inkoni ku rutare hakaza amazi. Bibiliya ahubwo. None se ko musetse, byo si byo? Wewe dore ikintu isomo yumvise ni iby'inkoni yakubitaga. None se si byo? Iby'inkoni. Oya, Mose ari kugenda mu bwato, niba no mu bwato. Nawe urabyishe. Toto ko ibyo mu Rwanda ntacyo navuga. Turi kuvuga abami b'amateka. Mu Rwanda n'abayo mu Rwanda. Rero Erega nawe yari umuhanuzi. Wabona bakubwiye amateka ya Nyiransibura, urabona iyo ntabwo. Nyiransibura yararenze. Yabonaga abantu bafite Turavuga abantu amashyari. b'abagabo nabo bakazana iby'abagore. Nyiransibura nawe yarakubiranyije. Nyiratsibura yagabanyije umupaka. Mose ntiyagabanyije umupaka? Mwumve babwiye impamvu mbabwira ko nuzo. Uretse gato, nimba Mose nimba yarapfuye, sibyo? Bibiliya nawe. Utonde. Oya, banza wumve. Banza wumve se, nimba Mose yarapfuye bamuhambanye n'inkoni ye. Oya, iyo nkoni yarasigaye. Menye amaze gupfa iyo nkoni iwe batarigeze bayimushyingura nayo. Menye barayishyize ku musaraba, yarabaye umusaraba. Menya barayikoze. Kuko yayikubitaga ku rutare ikazana amazi, ntibari kuyishyira mu isanduku. Amazi agahita ameneka. Kumeneka gusa ugahita ugira ngo ni